Hi, welcome to my YouTube channel vlogs entertainment herb. Hi, this is HOLDMAX TV, copyright owned by me. I have the big entertainment, change everything. I think you like entertainment videos, I think you like education, I think you like vlogs, I think you like celebs herb and entertainment herb. Yes, now I was missing the vlog on your HOLDMAX MC HOLDMAX studio. Yeah, ngabaye rwose nk'umuvloga wanyu gatanu kuri gatanu ikunda cyane. Hanyuma rero hari abantu ngiye gusoma amakomenti yanyandikiye ubushize. Hari komenti nagiye mbona zitari nziza cyane, zankoze ku mutima. Hari benshi cyane bagiye bantuka muri komenti, ndabibona, ndabati nta kibazo. Gusa hari abantu bantutse muri komenti ngera muri batandatu. Amazina yabo ntabwo ari ngombwa kuyavuga kuko naba ndi kubamamariza, ntabwo ari ngombwa kubavuga mu mazina. Amazina yabo ntabwo ari ngombwa kugira ngo nyavuge kuko naba ndi kubamamariza kuko ntabwo ari ngombwa, ni n'ibicucu. Abandi bati warugegerawe ngo uje kuzamukira kure, ntabwo ari ngombwa kumuvuga mu mazina. Ngizi nturu myise ngo zivuye, ngizi ngegera zivuye. Ariko biri yagiye mbona rwose badutuka, ngizi ngegera se ngo zivuye. Ngo nkubu ngizi ngegera ngo ariko ngo mwabuze ibyo mukora ngo mwambura mukora mwe. Nubungubu ahangaha rwose niho umuntu akora utuntu twe, ukabona baje bamutuka, ariko ejo byacamo ngo cyaze, ngo koraje, ngo turakwemera ka baramaheto. Reka nkubwire ibyo bintu mpamo, ariko nta kibazo. N'abandi ni uku baje rwose, n'abandi ni uku bagiye baza bacibwa intege cyane, ariko ntabwo bigeze bacika intege, barakoze, barakomeza, barakora. Ubungubu kugeza na n'ubungubu nibo twita aba superstar, nibo twita abastari hano mu gihugu cy'u Rwanda. Barakoze, mwabaciye intege, banga gucika intege. Ndabigarukaho muri video ngiye gukora mu kanya, ntabwo mbitindaho cyane. Hari abantu bakoze, hari abantu bajemo baciye intege, ariko bamaze kugera aho bagera ubungubu. Urwego bariho nta nubwo mufite n'uburenganzira bwo kuvuga ngo cwe. Urwego bamaze kugeraho nta nubwo muri ku rwego rwo kuba mwabaciye intege. Ndagira ngo mubwire yuko abafana muri rusange ibintu byo kuza muca abantu intege bapukamingi rwose nta kintu bimaze, kuko n'ubundi byanga bikunda n'ubundi arazamuka ibyo bigera byose, arakomeza agakora agahasoringa. Urugero ndabaha Burikantu na Buringuni, ukuntu bagiye baza batangiye no bintu bya komedi, bino bintu ukuntu babitangiye ndabizi, ntabwo bari bameranye neza n'abafana, barabatukaga. Ngo ubwa mbere baje baririmba indirimbo yitwa Ngofero, ntibayikunda barabatuka, bajya muri komedi nabwo barabatuka biranga, barakomeza barasoringa. Sinzi ukuntu TikTok igiye kubona, mbona TikTok irabazamuye, ariko ukuntu byaje shamara ubwire rwose. Abafana ntabwo nabone ku rundi ruhande, ntabwo ari abantu beza cyane, ntabwo ari abana beza cyane. Nange mugira akantu ko ntabwo ari bose. Gusa mufite ikintu cyo kumva ko abantu bakiza mu bintu, mwabaca intege abantu bakiza mu bintu runaka, mukumva ko ntayo bagomba kugira, ntacyo bari cyo, mukumva ko baje mu bintu batazi, mukumva ko ibintu bajemo batakwiye kuba babirimo. Nicyo kintu nyine abafana hano mu Rwanda n'isi niko bameze, ngiye niko mbizi, ntabwo mbeshye, ni ibisanzwe niko bimereye. Ubihakana mbwira rwose hano muri komenti, ambwira ati dore uvuze uratubeshyeye, wabuze ibyo ukora, ngo ye ngo wagize ute ibyo noneho ngagiye ngo kuvuga ngo abantu b'abandi ngageze he, ngakoze ibiki, agahasorega kabiyorera kakamunda agakomeza arazamutse, mugakomeza mukavuga mugamba agacika iyo ngo kuba bimeze.
abeshye.